gukomeza bageze amazi kumbwira ko nta mafaranga bamaze gukomeza bavuga ko nta mafaranga basaba ubuyobozi bw'ekipe basaba staff ekipe Rayon Sports bayibwira ko mu maguru mashya bakene ko Rayon Sports itazongera gutakaza match nimwe bababwira ko ekipe Rayon Sports bakene kwikina umupira wemeza barashaka ko basaba staff guhuza amakarita y'abakinnyi Rayon Sports ifite barimo Yosef barimo Onana barimo abo ba Blaise barimo abo ba Manase n'abandi batandukanye Rayon Sports kongera kubaka igitinyiro ku buryo umufana Rayon Sports azajya aza kuri stade bakavuga ngo tike tuyishyize kuri bitatu ya makeya umufana rakatanga yishimye kubera ko ekipe Rayon Sports yemeza hanigira byagera amakeya bitanu bakayi cyane bongera kwibutsa Masudi Juma ko yasinyiye ko uyu mwaka za Rayon Sports kimwe mu bikombe bikinirwa kuri ubutaka bw'u Rwanda baramubwira bati Masudi Juma ko wasinyiye iki gikombe dukurikije uburyo urimo uragenda n'uburyo ikipe ihagaze birashoboka ko tubona birimo kugenda bitera impungenge birashoboka Masudi yongera gushimangira nk'umutoza Kazungu Yamenia ati nge stiri Rayon Sports nzayesha igikombe sinasinyiye igikombe nge nzayesha igikombe kizagenda kireba urumva n'ubu cyatangiye gukira ati ngewe igikombe nzakiba ariko abasaba iki yabasabye ibintu bibiri sinzi uburyo muri boze kubigarukamo kintu cy'ambere abasabye yabasabye umuzamu witwa Kwizera Olivier muvuga no mu mazina abiri muri iyo nama inama yari irimo president Rayon Sports vice president Roger Kaisire na staff technique asaba undi wa kabiri asaba Kwizera Olivier undi wa kabiri uzamwe ni nawe twari tujya guhita tubihuriza nawe kugira ngo muze kubihuriza icyarimwe aka kanya tuvugana yarafite boneri uzamwe abayobozi babiri ba ekipe Rayon Sports naramenya amazina bari mu Rwampara uzamutse werekeza ku Kimisange niho Olivier atuye barimo kugana n'umuntu kubita Kwizera Olivier niho bicaranye aka kazu aya masaha icyifuzo cya mbere cya Masudi ni mukemera cya Olivier eh cya Kwizera Olivier kandi tubwire azano kabiri ko mwirukanisha genda aho ngo rafite bonus sadan ukemera ari kuzana icyo bita ingredient muri shimira cyo bita ingredient ngo ari kongera uburozi buzamuteza ibibazo arongera uburozi nuko afata ibiryo biri mu rusenda ukavuga ati mwongere umuntu nundi kandi utarabanza ngo ugiye umuntu arushaho gushya ari kongera ingredient mbi gute n'undi ngiye yarasanganywe none se nkwibarize Kwizera se uyu munsi umwana bita Adolphe yaravunitse azamara igihe tutaramenya hanze sibyo bonera afite ikarita y'umutuku yihesheje ijana ku ijana umuntu bita asigaye bashunga buba wenyine nta wundi muntu ntibiri ngombwa ko amaburaburizo kazu nubwo ari byamuzana ukamukira kuri bande tushukakira bashunga mu izamu amaburaburizo ntiwapfa kubikora kuko yaberetse impungenge arabwira ati umuntu bita boneri ndabona atari tayari mu mutwe umuntu bita ble Adolphe ntabwo agomba kuba ari titireri wanjye ariko Adolphe yaravunitse ntabwo ashaka kumara amezi ari hasi y'atatu cyangwa ane ndi muzamu mu buryo bwo kwicara ni bashunga wenyine icyo numva gishoboka utanzeho urugero birashoboka kuvugana nawe ibyo akeneye bakabimuha ubariyo yanabyoroheje kigusetsa turaje tubigarukeho urumva ariko ukamushyira kuri bench icyo nacyo nakemeza mu bashunga ni ibintu bibiri niba bashunga azarwanira umwanya na Boneri ariko ntumbwire ngo igisubizo cya Rayon Sports kiri kuri Kwizera Olivier uzima mvuse n'umuntu ibibazo bigiye kurushaho eh nibyo nakubwiraga nukongera ingredients ndi muzarize hakiri kare niyo mara rugero rwa rugero Kwizera Olivier match aheruka muri Rayon si yagasoje yagenze bitya nibyo ari ngo Afrika yapfa ngo yakoze majya ngo byagenze bitya ni Kwizera Olivier de gore zitereke haya mafoto ya Kwizera Olivier no muzamu tuzi uyu munsi mashamyara ntacyo atakoza aragerageza amavubi munsi yavuyemo aba ngo muri mitorere idahuye cyane muri Rayon Sports niho zashoboka match aheruka mu Bugesera Rayon uwo munsi Rayon yagomba gutsindwa bibiri si wavuze uti ninde wavuye yijujuta umwataka wa Rayon Sports Ruvumbu yari yarakaye cyane avuga ati baba ejobundi mwabonye onana kuri kamera Rayon niwe muntu warize kazo kuri kamera twarabibonye ko yitotomba avuga ati ni biki hasi aravuga ati turi abantu bishyurwa n'ikipe nk'iyi gute abanyamahanga ubona ko batangazwa n'icyo abakinnyi b'abanyarwanda bakora aba bakinnyi b'abanyamahanga nyabo ariko bazi icyo bakora mu kibuga ariko abanyamahanga nabo bingiza mu rongo ariko nta mukinnyi w'umunyamahanga wateguwe mu mutwe uvuga ngo ikipe igomba gutsinda igomba gukora ibishoboka byose igatsinda yarangiza akamuntu atsindwa mu buryo budasobanutse urahabwa umutuku mu buryo budasobanutse
Ruvumbi yara la kaira kazwa na sugira wakozi e na yu vugo riji nibuka yeshikari cha mutuka e yu mutuka tuka awari mwuri chiri awari mwuri yata kagabana bali bali mwuri tribini chane ngao kuizela ulivya ni mwukura amarore ya rukwa ashiburu mpira kasha kurobo wabitango ni kaga hungu kitu kwa kande hari nzitonda nzitonda shata kurobo nzitonda shata kurobo aja kuitinda chane rukosi wo kwizera Olivier agashya kaje muri rero naka kugira ngo ubone ko kwizera afite imbaraga n'ungunungu ibazo Rayon Sports ifite bya squad samaze kubivuga kugira ngo ubone ko kwizera Olivier afite imbaraga ese wa mugandi kwizera mu nama bose kazuva bari bahari bese bose staffu n'abayobozi bariyo bemeje ko Olivier ari we gisubizo kirambye bahita batuma umuntu bita Muhire Kevin Rooney captain wa equipe Rayon Sports niwe wa mbere batumye Rooney kuwa gatano yaragiye avugana n'umuntu bita Kwizera Olivier aramubwira ati please turagusabye uru mustari uru muzamushoboye ni wowe dukeneye tubwira icyo wifuza Olivier abwira Kwizera abwira umuntu bita Rooney aramubwira ngo abayobozi ba Rayon Sports ntegereje ko tuvugana n'abatoza ngende tayari kuwa gatandatu Masudi Juma aragenda barivuganira mwenyewe ubuyobozi bwa Rayon Sports bwari bwatanze guhedi buvuga ngo tugiye gutwara igishoboka cyose Masudi Juma aragenda avugana n'umuntu bita Kwizera Olivier Kwizera Olivier ukuntu yoroheje ibintu kazo kugira ngo ubone ko nawe ashobora kuba yarahuye n'ubuzima buremereye yarabwiye ngo ku mwaka umwe ndashaka miliyoni umunani ku myaka ibiri ndashaka 16 ariko sindi bubagore nkeneye kimwe cya kabiri ku mwaka umwe nyene miliyoni enye za avance ayandi muzayama kugira ngo ubone ko Olivier nawe akubiswa n'ubuzima ni hano nabone ko ibintu byamukomeranye uri kwika kazungu uyu munsi mu gitondo neza ko azaza yarahindutse gena kintu mfa nawe byanshimisha cyane mbona Olivier mutanga n'urugero mvuga nti dore Olivier washindutse none twari dukeneye yahuye n'ubuzima bubi dore Olivier twari dukeneye n'uyu ariko bivuga ngo uratsindwa ibitego by'ubugo ryidasobanutse ngaho ngo ntiyabonetse mu myitozo ngaho dukeneye Marita atarongera kubivanga twatanga urugero rwa Olivier ko akwiri kuba nka Marita Fabrice wahawe recruitment muri police urimo ariko arimo gusoza nabi nawe ubwo amaherezo police yamwirukana cyane rwose kuko niyo niho ikikwereka ko abakinnyi bacu batari bakure muri mu mwaka wa nyuma urimo kubivanga ni ukuvuga ngo uraganisha ikipe za kwirukana ariko dukeneye niba ari Kwizera Olivier naza agarutse ariko biragoye urumva ntabwo nabyize abanyarwanda aka kanya tuvugana saa ine twagiye gutangira abayobozi ba Rayon Sports babiri bicaranye na Kwizera Olivier aho munsi ya Kimisange mu nzu ye imodoka niho yaparitse aho ngaho ku gipangu cy'abantu bahari muharebe murahabona abayobozi babiri ba ekipe Rayon Sports bagiye kurangiza nyo umuntu bita Kwizera Olivier none se anta konzi ko yarasigaje si umwaka ari cyane amezi yakafite imyaka ibiri yari uburya none kuki ari kubwira se izo miliyoni nize nuvuga ngo impamvu biri kugorana ni yenu ngo no kuri kontra sinyenye na ekipe Rayon Sports manda ya cyigiye Rayon Sports bari barumvikanye ko mu mwaka umwe basinyenye na Kwizera Olivier kugira ngo amasezerano azarangire ari uko bazicara Olivier akandika asesa na Rayon Sports ikandika isesa nibitaba amasezerano azahita yatonoma donc azahita ba automatique ako kanya bikomeze kuba afite contre équipe Rayon Sports y'imyaka ibiri bazamuha amafaranga n'ubundi bari baramuhaye donc ni contrat nakuriya muri championship muri Amerika babigenza aha muri Amerika niko babigenza bavuye yigeze kumbwira ukuntu basinya wandika imyaka itatu vuba ngo na anta usinye mu ikipe runaka imyaka itatu none ntago bahita bayaguha yose amafaranga baguha umwaka umwe none wa mwaka urangiye baramuricara bakakongera andi iyo bishatse ariko utabishatse cyangwa bakabona nuri tayari barukwiruka bose samaseza ni gutyo byari bimeze ko nako ga close bamunazemo uwe ashaka kuvuga ngo sasa amasezerano na Rayon Sports ageze muri Ferwafa n'abavoka babajyana mame barimo ba metre safari ngira ngo safari uramuze ari Nyamirambo aramubwira ati wowe n'umwavoka aturamenye wijya muri fere wiburana na Rayon nta muntu ujye ubonana na Rayon ngo ahisemo itsinda ahubwo emera gukina Rayon Sports abwira Rayon Sports ati ngiye nyene miliyoni 8 ku mwaka umwe aho bigeze ahangase ndi bubagore mu miliyoni enye z'igice cyangwa se mu 16 z'imyaka ibiri kuri 16 ubwo muri amakimwe cya kabiri hanyuma ngiye mbakinira imyaka ibiri aka kanya tuvugana Olivier Kwizera niwe gisubizo Rayon Sports irimo kubona kirambye kazungu umunya Brazil bita ngo ni Crisman Suarez ubarimo arakina muri Brazil muri champion ibyo gukina muri Rayon Sports mu gihe byararangiye yasubiye mu rugo bivuze ngo muri make kazungu inama Rayon Sports twisozaho babwiye Masudi ko batongeye batifuza kongera gutakaza bakeneye ikipe itsinda ikomveka
Masuda babwira ko akeneye Olivier Kwizera nk'igisubizo muri make. Masuda Juma ashobora gutakaza match 2-3 muri Rayon Sports gahita bibi bindi bindi.